Ryangombe no ni ikigirwamana, ntabwo ni ikigirwamana, ikintu bashyiraga hariya. Hari ikigirwamana cyangwa igishusho, sinzi iki. Nicyo Ryangombe. Ntabwo ari umuntu, ni ikigirwamana. Ariko bajya bavuga ngo imana ngo za kera za Ryangombe zarakoraga. Sinzi ukuntu wambwira ukuntu mwizeraga Ryangombe, ibintu bigakorwa nk'uko ushobora kujya mu rusengero umunsi ugasenga. Ibyo ngibyo wagendera kwa bakabaga amaka ijoro, bagatereka ntango hariya, bakabandwa, bakagira gute. Ngiyo Ryangombe basengaga. Bakavuga ati: "Dore mubeho bakurambere iki." Ariko ubu ngubu byaracitse, bajya mu kiliziya ati basenga Imana, ati: "Imana yanjye ifashe." Ntabwo ari kimwe. Rero ndi gushaka ko tuganira neza, tukabyinjiramo neza, ugasobanurira abakurikiye Superstar TV Show bakumva neza koko iyo bavuga ngo kubandwa ni ibiki, nyabingi cyangwa se Ryangombe, byagendaga gute nyine? Kubandwa bambaraga ibintu.